Ijuru utazubura uko agira. Yadushoboje kandi turizera kuko komeza kubana natwe. Amen, amen. Imana ishimwe. Ahimbazwe Yesu. Turashima Imana kuko ikomeje kuturinda twebwe twese aho dutataniye ku migabane y'isi. Abakiriho bagihumeka umwuka w'abazima. Yego. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mu bibaho byose tuzaturushaho gushima Imana. Turi mu bibazo, turi mu ntambara, two turapfusha uko bukeye n'uko bwije. Ariko umurinzi aravuga ngo birashoboka ko twanezerwa mu bihe byose no mu makuba. Ngo niko umukristo ukuramera agahora anezerewe iteka ryose. Amen, amen. Bituma mubona duterana. Kandi twapfushije dufite imirambo. Abandi barwaye, nuko twamenye Imana. Yego. Nuko tuzi Imana. Rero Imana ishimwe kuko iduhaye guterana twebwe twese, bamwe ni mu gitondo, abandi ni ku mugoroba. Rero bene data, tukaba dushimiye Imana kuko ituboneye uyu mwanya twebwe twese, tukaba duteranye kugira ngo twumve icyo Imana yashatse kuko tuvuga kuri uyu munsi. Abasenze, Imana ibaha umugisha. Yego. Murinzi yaravuze ngo gusenga ni ukuganira n'Imana. Amen. Burya mu gusenga ni ukuganira n'Imana. Yego, yego rwose. Kandi amagambo y'Imana tugiye kuvuga yose yavuzwe hariya. Ni ukuri. Icyo dusabwa gusa ni ukubishyira mu bikorwa. Yego. Imana iha umugisha abanyamasengesho. Imana iha umugisha abayoboye, Imana iha umugisha abaririmbye, twebwe twese Imana ikomeze tugire neza. Amen, amen. Rero bene data, turabiyegereje muri uyu mwanya natwe. Tubahaye ikaze kugira ngo tubane muri uyu mwanya mutoya. Yego. Kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Asante. Turashimira abayobozi bacu. Bakomeje kutuyobora kuri uyu murongo wa Nibature. Kandi bagumye gutekereza no kuyobora neza. Amen. Kandi bakaba baratekereje kuko natwe tugomba kuganira ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha. Imana ishimwe cyane. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Birashoboka kuko waba wararyumvise n'undi munsi. N'uyu munsi rikaba ryongeye kugaruka. Yego, yego rwose. Rifite impamvu rigarutse. Uritegere cyane, waba wararyumvise kenshi kandi urizi kenshi. Ariko ushobora kuryumva ugakuramo ijambo rimwe rikakubaka kandi rikagira icyo rikumarira cyane. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo ingaruka zo kutumvira Imana. Ingaruka ziza ziba ku muntu utumviye Imana. Yego. Izo nizo tugiye kuganira. Ijambo ry'Imana rizayivugwa, Imana ikavuga, ikavuga mu ijambo, ikavuga mu masengesho, ikavuga mu ndirimbo, ariko abantu ntibumve. Uranumva? Yego, ndumva. Ko ndumva turi kumwe. Ariko rero abatumva hari ingaruka. Yego. Rero icyo nico n'iryo jambo tugiye kuganira. Soma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro. Itangiriro. Ibice ni 2, no ku murongo wa 17. Yego. Itangiriro, ibice ni 2, no ku murongo wa 17. Namba hari umuntu witeguye gusoma, yadufasha gusoma. Yego. Reka dusome. Yego. 17. 17, urakomeza ugeze no ku 18. Ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakijyeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Kandi Uwiteka Imana iravuga iti: si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiye. Amen. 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 Twongere dusome ijambo ry'Imana. Samweli wa mbere. Samweli wa mbere, ibice ni 15, no ku murongo wa 10. Araza gusimbuka yongera asome ku murongo wa 22. Karibu dada Rusi. Aravuze ngo bukeye ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Samweli, aravuga ati, simbuke ngere kuri kangahe? Ibice 15 no ku murongo wa 10. Uraza gusura gusoma 15, ibyo bice 15 no ku murongo wa 22. Reka sura ku 10. Bukeye ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Samweli, riravuga riti, tujye kuri 15. Komeza. Nkomeze manuke. Yego. Nicujije icyatumye nimika Sawuli, kuko yateshutse akanga kunyoboka, ntasohoze amategeko yanje. Samweli arabyumvise ararakara, akesha ijoro atakambira Uwiteka. Amen. Amen. Simba kuri 22. Kuri 22. Samweli aramusubiza ati, mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta uko yakwishimira umwumviye? Erega kumvira kuruta ibitambo, kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama. Amen. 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 Imana ibahe umugisha. Yego. Aya niyo magambo twatekereje kuko tugomba kuganira. Dusomye ijambo ry'Imana ritubwiye ukuntu umwana w'umuntu atumviye Imana. Ijambo ry'Imana riratubwira kuko Imana yaremye umuntu, imaze kumurema imushira hariya mu ngobyi ya Edeni. Irema Adamu, kandi ijambo ry'Imana rizavuga ngo yamuremye mu shusho yayo. Yego. Haleluya. Amen. Amen. Kandi ngo imaze kumurema, kuko niwe yaremye nyuma ibindi bintu byose yagiye itegeka bibaho, ariko ngo igere ku muntu irarema. Kandi imaze kumurema imutegeka kuba muri Edeni. Yego. Imana ishimwe. Amen. Amen. Imaze kumutegeka kuba muri Edeni, kuko imaze kumurema yaravuze ngo si ngombwa kuko uyu muntu aba wenyine, ahubwo imuremera umufasha. Yego. Uwo mufasha ari we Eva. Imana ibategeka kuko baba muri iriya ngobyi, kandi bategeka kuza barya imbuto zose. Ziri muri iyo ngobyi ya Edeni. Kuko muri Edeni hari mu mahoro. Aho niho Imana yari yabategekeye kuba. Imana irababwira ngo izi mbuto zose ziri hano muza muzirya. Imana ishimwe. Amena, amena. Ariko ngo ibereka igiti kiri hagati muri iyo ngobyi. Irababwira ngo iki giti ntimukazagikoreho. Umunsi mwibeshe, umunsi mwihenze mugakora kuri iki giti, no gupfa muzapfa. Imana itubabarire. Amena. Cyane. Imana irababwira ngo umunsi mwakoze kuri iki giti, no gupfa muzapfa. Yego. Ijambo ry'Imana rikatubwira ngo Imana yahoraga ibasura uko bukeye n'uko bwije, Imana yahoraga ibagenderera. Ikaja kubaheza mwaramutse, ikabaheza mwiriwe, kuko bari bafite ubusabane n'Imana. Ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo habayeho umunsi umwe, Eva ngo aha yazunguruka muri ya ngobyi, kuko byari bisanzwe, ngo aza guhura n'inzoka. Inzoka itangira kumutera ibibazo. Iramubaza ati: ese harya mwemerewe kurya izi mbuto zose? Murabyemerewe? Eva aramusubiza ati: turabyemerewe, uretse iki giti kimenyesha icyiza n'ikibi. Imana yaratubwiye ngo umunsi twagikozeho no gupfa tuzapfa. Ukuri. Inzoka hari icyo yabwiye Eva, kandi inzoka ni Satani. Satani yaje muri iyo nzoka, iramubwira ati: ntabwo ari byo, ntimuzapfa, ahubwo ni ukugira ngo umunsi mwakiriyeho muzaba nk'Imana. Nicyo cyatumye Imana ibabwira ngo ntimukakiryeho. Eva abyumvise ntiyibuka isezerano ryabo n'Imana. Ntiyibuka icyo Imana yabasezeranije. Ukuri. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo Eva arasoroma, ararya za mbuto. Ngo izindi atwarira umugabo, ashyitse nawe ararya. Uwo munsi urupfu ruba rurinjiye. Urupfu ruba rurabaye. Na n'ubu niyo mpamvu mubona abantu bahaye bapfa uko bukeye n'uko bwije. Yego rwose. Icyaha kiba kirinjiye, kiba kirokamye. Ukuri. Imana ngo igiye kubasura kuko bari bamaze kurya iyo mbuto ngo baboneka bambukiwe. Bibuka kuko Imana izibasura, ngo bumvise imirindi y'Uwiteka barihisha. Yego Ariko rwose. ijambo ry'Imana rikavuga ngo Imana iravuga ngo: Adamu, Adamu we, uri hehe? N'uyu munsi mwene data, ijambo ry'Imana nawe ko rirakubaza ngo: ese uri hehe? Yego rwose, ni ukuri. Uri hehe bene data uyu munsi? Turacyari mu bushake bw'Imana? Turacyari muri Edeni y'Imana? Ijambo ry'Imana ko riratubaza ngo: ese turi he? Yego Aho rwose. turi ko turakora iki? Ko turatekereza iki? Ko turavuga iki? Ni iki duhaye twibwira ku manywa na nijoro? Yego rwose. Ariko Adamu yumvishe ijwi ry'Imana aravuga ngo: ndi hano, numvishe imirindi yawe, dutinyishwa nuko twambaye ubusa turihisha. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo Imana ibaremera imyambaro mu mpu, irabambika. Haleluya. Amena, amena. Imana irongera irabambika. Ariko uwo munsi Imana ibakura muri Edeni kuko bari bamaze kutumvira Imana. Uwo munsi Imana ibashyiraho amategeko y'ubuzima bwabo bwose. Ibwira Adamu ngo guhera none wewe Eva wumviye inzoka, uzabyara wiyusha icuya, uzabyara mu mubabaro. Nawe Adamu, ibyo uzakora byose uzabikora wiyusha icuya. Kuva uwo munsi, bene data, Adamu acumura ku Mana, urupfu ruba rurinjiye. Yego rwose, yego. Urupfu ruba rurabaye. Bavuze kuko tuganira ku ngaruka zo kutumvira Imana. Imana idufashe. Amena, amena. Kubera kutumvira Imana, uwo munsi urupfu ruba rurabaye ku bantu. Ariko kuko Imana ari nyembabazi, uwo munsi Adamu aba atandukanijwe n'Imana. Umwana w'umuntu aba agiye kure n'Imana. Ariko ijambo ry'Imana rikatubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, Imana ishimwe. ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Byatumye itanga Yesu Kristo kugira ngo aze gupfira abari mu isi. Imana ishimwe. Kuko twari kure y'Imana, twari twaratandukanijwe n'icyaha kitujana kure n'Imana. Adamu wa kera yari yaradutandukanije n'Imana. Ariko Adamu wa kabiri, ariwe Yesu Kristo, yaje kuduhuza n'Imana mu buryo bwo mu mwuka. Amena, amena. Yesu araza yongera kuduhuza n'Imana. Turongera twitwa abana b'Imana. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana rizavuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana, abo bose ngo nibo bana b'Imana. Bongera kuba abana b'Imana mu buryo bwo mu mwuka. Imana ishimwe. Bene data, icyaduha tukaza twumvira Imana ikidushakaho, icyaduha tugakora ibyo Imana ishaka, Amena, tukagendera mu bushake bw'Imana. Yego, yego rwose. Yo, haleluya. Haleluya, haleluya. Pawulo yandikira Abafilipi arababwira ngo ntimuyobe. Imana ngo ntizinegurizwe izuru. Imana ishimwe. Ntangubirira mu mubiri, muri uwo mubiri ngo azasaruramwo kubora. Yego, yego rwose. Ariko ngubibira mu mwuka, muri uwo mwuka azasaruramwo ubugingo buhoraho. Imana ishimwe, Imana Sifa kwa ihimbaza. Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Icyaduha tukabibira mu mwuka wera, icyaduha tugakomerera mu ijambo ry'Imana, Imana ishimwe, Imana ihimbaza. icyaduha tukumvira Imana. Yego, ni ukuri. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Kumvira Imana, bene data, ni iby'akamaro. Kumvira Imana biradukwiriye twebwe twese ngo twumve icyo Imana idushakaho. Amena, amena. Yewe mwana w'umuntu we, icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ngo ni ugukora ibyo gukiranuka. Cyaduha tugakiranukira Imana, tukumvira Imana, kuko nitutumvira Imana, urupfu ruradutegereje. Yego rwose. Nitutumva ibyo Imana idusaba, Imana iradusaba kugira ngo tuyikiranukire ku manywa na nijoro. Yego, ni Gukora ibyo Imana ishaka, nibwo tuzabona ubwami bw'Imana. Imana ishimwe, Imana Nibwo ishimwe. tuzagera mu gihugu cyiza twateguriwe. Muri inzu aravuga ngo igihugu cyiza kiradutegereje, kandi ngo kizicaramo n'abatowe na Yesu. Imana ishimwe, Imana ihimbawe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nitwumvira Imana, tuzagera muri icyo gihugu. Nitwumvira Imana, tuzagera kwa Data mu ijuru. Asante, asante sana. Muri inzu aravuga ngo kwa Data mu ijuru ntawubabara. Ibo ngo baranezerewe gusa. Ibo ngo ni amahoro gusa. Imana ishimwe, Imana ishimwe Imana cyane. idufashe twumvira Imana. Twasomye ijambo ry'Imana, amagambo Imana yabwiye Samweli. Imana yategetse Samweli kuja kwimikisha Sawuli amavuta kugira ngo abe umwami w'Abanyisiraheli, ayobore ubwoko bw'Imana. Sawuli arimikwa, ayobora ubwoko bw'Isiraheli. Igihe kigeze, Imana iramubwira ati: "Sawuli, nibutse ibyo Abameleki bakoreye ubwoko bwanje igihe bavaga mu Egiputa. None genda uje kubarimbura. Ndagutegetse we Sawuli, genda ubarimbure kandi ubice, ubicane n'abana n'impinja, ubicane n'amatungo, ntiyakagire na kimwe uzasigaza." Haleluya. Amen. Sawuli ngo arabyumva, arahaguruka, aja kurwanya Abameleki, kuko yagiye ari mu bushake bw'Imana. Imana irabamugabiza, yica Abameleki bose, arabica. Ariko ijambo ry'Imana rikatubwira ngo yarisigarije. Ntiyumva uko Imana yamubwiye, kandi Imana yari yamubwiye ngo abarimbure, abamare. Ariko baragenda ngo barica, barica, bica abagore, bica abana, bica ibintu, ariko ngo bafata Agagi, umwami w'Abameleki. Yego. Kandi ngo bakuramo n'inka z'indahatwa n'intama nziza. Ibyo ngo barabizana. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Ariko Imana siko yari yamutegetse. Imana yari yamubwiye ngo nagenda arimbure. Akoze ibyo bintu, Imana ngo irababara. Igaruka kuri Samweli, iramubwira ati: "Samweli we, nicujije icyatumye nimika Sawuli. Ndicujije ndi Imana icyatumye nimika Sawuli." Muzi kuko iyo ducumuye, Imana iza yicuza. Imana izibabara. Imana ibwira Samweli, iramubwira ngo: "Nicujije icyatumye nimika Sawuli, kuko yanze kunumva." Imana ishimwe. Amena. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo bukeye ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Samweli. Aravuga ati: "Nicujije icyatumye nimika Sawuli, kuko ngo yateshutse akanga kunyoboka, ntasohoza amategeko yanje." Sawuli ntiyasohoza amategeko y'Uwiteka. Samweli nawe ngo yumvise, ararakara, ariko ngo akesha ijoro atakambira Uwiteka. Yego, ni ukuri. Samweli arahaguruka ngo aja guhura na Sawuli. Agitunguka aramubwira ati: "Ewe Sawuli we, uko kutama kw'intama mpaye numva mu matwi." Ni ukuri. Nuko guhogerana kw'inka, ikiborogo cy'inka mpaye numva, ibyo ni ibiki? Ijambo ry'Imana rikavuga ngo Sawuli atangira kwisobanura, atangira kuvuga ati: "Abo twajanye, abasirikare twajanye, oye, bagerageje kwica abantu n'ibintu, ariko bakuramo inka z'indatwa n'intama nziza kugira ngo tuze kubitambira Imana, tuze kuvuga gukomera kw'Imana, tuze kuvuga amashimwe y'Imana." Ndetse n'umwami Agagi twamufashe, twamuzanye. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo Samweli aramusubiza ati: "Mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa?" Oya. Imana itubabarire. Yego, cyane rwose. Mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta uko yakwishimira umwumviye? Yego. Kumvira Imana, bene data, iradukwiriye ngo twumvire Imana. Aravuga ngo erega kumvira kuruta ibitambo, kandi kwitonda kuruta ibinure by'amasekurume y'intama. Amena, amena. Imana idufashe. Amena. Imana idufashe tuza twumva icyo Imana ishaka kuri twe. Yego rwose, ni ukuri, yego. Twebwe abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, hari icyo adushakaho. Ni ugukora ibyo gukiranuka, ni ukumvira Imana. Abantu muri iki gihe ntibacumva ibyo Imana ishaka. Ijambo ry'Imana riri mu kuvuga ku manywa na nijoro, ariko abantu ntibumve. Yego rwose. Bene data, nitumva hari urupfu imbere yacu. Urupfu ruradutegereje nitutumva icyo Imana idushakaho. Yego. Ariko icyo Rwose. Imana idushakaho ni ukumva ibyo ishaka kuri twe. Iki ni igihe cyo kumvira Imana. Imana ishimwe. Iki ni igihe cyo kuba imbere y'Imana, tugataka ku manywa na nijoro. Ni ugukiranuka, ni ukumvira Imana, ijambo ry'Imana icyo ridusaba. Imana ishimwe. Haleluya. Amena. Bene data, uwo mwanya Samweli ngo abwira Sawuli, aramubwira ati: "Kuko utumviye Imana, ntiwumve ibyo Imana igutegetse, Imana iguciye ku ngoma, Imana igukuye ku ngoma." Imana itubabarire. Amena. Abwira Sawuli, amubwira ngo: "Kuko utumva Imana, utumva ubushake bw'Imana, utakoze ibyo Imana igutegeka, nawe Imana igukuye ku ngoma. Guhera none ntukibaye umwami w'Abanyisiraheli." Yego rwose, ni ukuri, yego. Imana ngo itegeka Samweli kuja i Betelehemu kwa Esayi, ngo: "Genda uje kwimika uwo nzakwereka uzasubira mu mwanya wa Sawuli." Imana ishimwe. Amena. Aragenda aja kwimikisha Dawudi amavuta. Dawudi arimikwa, aba umwami mu cyimbo cya Sawuli. Imana ishimwe. Kandi yabanye na Sawuli igihe kitari kigufi, ariko ibyo byose Sawuli ntiyari kwamenya, kuko Dawidi ari uzamutsimbura ku ngoma. Ariko icyo dusabwa, bene data, ni ugukora ibyo Imana ishaka, ni ukumvira Imana. Icyaduha tukumvira Imana, Imana ishimwe. kuko nitutumvira Imana hari urupfu imbere yacu. Abapfuye bumva nibo bazabona Imana. Yego rwose. Ariko bariya bose bapfuye batumva ngo bazazukirwa gukorwa n'isoni. Na Lote murabizi. Yego. Ariko Imana yari ifite icyo ishaka kuri Aburahamu. Imana ishimwe. Amena. Aburahamu yumvira Imana arahaguruka. Kugeza Imana igihe yamuhereye isezerano. Yego. Ubwo yahagurukaga nta mwana yagiraga, ariko igihe kigeze Imana iramubwira ngo igihe nk'iki ngo uzaba wonsa umwana w'umuhungu Sara we. Amena. Amena. Igihe kigeze Sara arabyara umwana w'umuhungu. Yego. Ariko ngo Imana iragaruka yongera iramutegeka iramubwira ngo fata uwo mwana wawe uje kumuntambira. Haleluya. Amena. Amena. Aburahamu yongera kumvira Imana. Imana ishimwe, Imana Ijambo ihimbaza. ry'Imana rizatubwira ngo Imana imaze kumubwira ayo magambo yo gutamba Isaka, ngo yarayagera azana Isaka akamushyira ku munzani, hasi akazana Imana akayishyira ku munzani. Haleluya, haleluya. Ariko ngo Imana irengeye byose, abare iboneka ikwiriye gutambirwa Isaka. Imana ishimwe, Imana ihimbaza. Ijambo ry'Imana rikatubwira ngo Aburahamu ahaguruka na Isaka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amena, amena. Ahaguruka na Isaka. Yego. N'umugaragu wiwe, ndetse ngo bajana n'inkwi n'indogobe. Ariko ngo Isaka aza kubaza si ijambo rikomeye. Amena. Aramubwira ati ese ko mpaye mbona tugiye gutamba, igitambo kiri hehe? Haleluya, haleluya. Imana iramubwira, Aburahamu asubiza Isaka aramubwira ngo Imana iri bwironkere. Haleluya, haleluya, haleluya. Iramubwira ngo Imana iri bwironkere. Imana ishimwe. Imana idufashe bene data. Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe. Aburahamu aragenda ageze ku musozi wa Moriya. Haleluya, haleluya. Afata Isake aramuhambira amurambika ku gicaniro. Imana ishimwe. Afata umushyo arambura ukuboko. Yego. Ijwi ngo rivugira mu ijuru avuga ngo Aburahamu we ngo menye. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, Ijwi rivugira mu ijuru avuga ngo Aburahamu we menye yuko unkunda. Imana ishimwe. Aburahamu ngo acumve iryo jwi ngo arahindukira arebye abona imfizi y'intama. Asandi, asandi Yesu we, asandi. Ya mfizi aba ariyo atamba mu cyimbo cya Isaka. Imana ishimwe, Imana ihimbaza. Imana iravuga ngo menye yuko unkunda. Asandi. Kiyagira icyo utwara umwana wawe Isaka. Yego, yego. Imana ngo imugarurira Isaka nk'upfuye. Bene data kumvira Imana bizana umugisha. Asandi sa. Kumvira Imana bituma tuva mu rupfu tukaba mu bugingo bw'iteka ryose. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbaza. Kumvira Imana bene data. Asandi, asandi. Yona ageze i Ninewi ararangurura avuga ngo hasigaye iminsi 40 Ninewi hakarimbuka. Yego. Ariko ngo ijambo rigera ku mwami w'i Ninewi n'abatware be bose ngo bumve iryo jambo. Yego. Bararitegera. Imana ishimwe. Bamaze kuryumva ngo bashiraho itegeko, umwami ngo yambara ibigunira, yikuramo imyenda ye, yambara ibigunira ndetse n'abatware bashyiraho itegeko ngo n'abantu bose n'amatungo zose byose uwo munsi ngo ntiyagira ikintu na kimwe gikoreka. Amena, amena. Usibye gutakira Imana. Asante sana, asante. Imana ngo yumva gutaka kwabo. Haleluya, haleluya. Ibagirira imbabazi. Ariko ngo ibyaha byabo byari byarirundanije. Yego. Ariko bumvira Imana. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana ibagirira imbabazi. Yego, yego. Bene data. Turashoje. Ijambo ry'Imana ryatubwiye kuko kutumvira Imana kuza gutera urupfu. Yego. Kutumvira Imana gufite ingaruka ku bantu batumvira Imana. Ariko icyo Imana idushakaho ni ukuyumvira, ni ugukora ibyo ishaka, ni ukugenda uko ishaka. Yego. Tugakora ibyo Imana ishaka, kandi ngo nta bindi ishaka, ni ukwicara tuyikiranukiye. Yego, yego rwose. Ureke dukiranukira Imana. Imana ishimwe. Ureke dukora ibyo Imana ishaka. Amen. Dukora ibyo ijambo ry'Imana ridutegeka ku manywa na nijoro. Aya magambo tuzatubwirwa aha yose, tukaza tuyumvira gupfa ubusa. Ni ukuri, ni ukuri. Ahubwo tuza tuyashyira mu bikorwa. Yego. Umunsi uri hafi. Hari umunsi w'Imana. Haleluya, haleluya. Umunsi w'Imana uri hafi. Yego. Abumviye Imana bazabona ubugingo bw'iteka ryose. Haleluya, haleluya. Bazaba muri kiriya gihugu cyo mu ijuru. Imana ishimwe. Bariya bose batubanjirije. Tuzababona. Yego. Kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo barahabwa ibyasezeranijwe. Baracyagutegereje nje nawe. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Yifuze kuzaba mu gihugu cyo mu ijuru. Yego. Aho tuzaja kuba iteka ryose tutagipfa, tutakibabara, tutagisuhuza umutima. Amena, amena. Muri inzira yavuze ngo kwa data mu ijuru ntawe ubabara, ntawiganyira. Ni ukuri. Ayi ngo babaho iteka ryose. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Aravuga ngo tuzasanga Yesu nuko tuzanyurwa. Yego, ni ukuri. Aravuga ngo nanjye nzaje bampa ikibanza. Haleluya, haleluya. Icyaduha tukazaba mu bwami bw'Imana iteka ryose. Icyaduha tukazabona ziriya ntwari zatubanjirije. Amena. Icyaduha tukazabona Yesu kuri uriya munsi. Yego rwose. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi ijambo ry'Imana rituganze. Turyigereho twebwe twese turebe kuko dukiranukiye Imana. Yo baravuga ngo hinga mpimirwe ku minzani resha ndebe kuko ntateshutse. Yego. Icyaduha tukigera ku ijambo ry'Imana tukareba kuko dutunganiye Imana. Tidupfe kuryumva gusa. Ahubwo turishire mu bikorwa. Imana idufashe kandi Imana ituganze.